Umunsi umwe Bakame yagiye mu ishyamba ihahurira n'inzovu. Nuko inzovu irayibwira iti: "Imva imbere wa busa we." Bakame irangije irayisubiza iti: "Aho ntiwagize ngo ubugabo ni ubutumbi? Niba utabyemera, ngwino dusiganwe urebe ko ntakurusha imbaraga. Cyangwa se kubera ko uzi ko udashobora guterura ibyo biguru byawe ngo dusiganwe, enda dushake umugozi maze dukururane turebe urusha undi ingufu." Nuko inzovu irahindukira ireba Bakame, iraseka cyane iti: "Nta soni, wa shyano we, ugatinyuka ukavuga ibyo ngibyo? Uko ungana uko, urabona nakururana nawe?" Nuko Bakame irayisubiza iti: "Ubwo urabitinye rero, uratsinzwe." Nuko inzovu irangije irayibwira iti: "Mbega akagabo kirarira, ceceka wa busa we." Iti: "Ngaho nikagende kazane umugozi, kamenye ko nzagashikuza rimwe nkakamanika mu giti, ibisiga bikakarirayo." Nuko Bakame iti: "Ndumva gutukana byo ubizi, urabishoboye rwose. Reka njye gushaka umugozi, ariko nidukururana nkakunesha, uzangururira iki?" Nuko inzovu irayisubiza iti: "Nzaguha inzoga mu kibindi, maze ugende uyisangire n'akagore kawe, kandi tuzuzura cyane." Nuko Bakame irayibwira iti: "Impaka zizakemurwa ejo rero." Nuko zimaze gutandukana, Bakame ihura n'imfizi y'imbogo, irayibwira iti: "Amashyo, mbogo." Imbogo irayisubiza iti: "Pu, sindamukanya n'utugabo tw'imbwa nkawe." Bakame irongera irayibwira iti: "Uranyikorereje ahubwo, noneho tugiye guhiganwa turebe urusha undi ngufu." Nuko inzovu irayibwira iti: "Ntago nahiganwa nawe wa busa we." Bakame irayisubiza iti: "Reka mbanze nkubwire, ngiye kuzana umugozi w'umurunga ukomeye, maze umfate ku mutwe umwe, nawe uzafate ku wundi mutwe, maze dukururane turebe urusha undi ngufu." Imbogo irayisubiza iti: "Ngaho genda uwuzane, ejo ningukurura nkakwiyegereza, nzakunyukanyuka nkugire ubushingwe." Nuko zombi zihana umukono, ziragenda. Bukeye Bakame ibwira umugore wayo iti: "Umva rero wa mugore we, mbohera umugozi w'imigwegwe ukomeye cyane, nanjye ndatyaza icyuma, uhanagure n'inkangara, maze ejo nzakwereka aho tuzajya guhahira." Nuko umugore aramubwira ati: "Ko nduzi igiye gutyaza icyuma, ahari aho waba wabonye aho uhahira akaboga?" Bakame iramubwira iti: "Kora ibyo nkubwiye, hanyuma ejo nawe uzirebera." Nuko umugore arakugendeye, ashatse imigwegwe, aboshya umugozi muremure cyane. Bakame nayo ityaza icyuma cyayo, umugore atunganya inkangara. Nuko bukeye bishyira nzira, biragenda n'inkangara ku mutwe. Bigeze mu ishyamba, urukwavu ruragenda no kwa nzovu ruti: "Mwaramukanye amahoro? Nazanye umugozi, none ngwino." Nuko nzovu irasohoka, iraza ifata ku mutwe w'umugozi. Bakame afata ikiziriko, arakomeza aragenda. Arayibwira ati: "Fata uyu mutwe, nanjye ngiye kugenda nzingura uyu mugozi. Numara guhera ndi buguhamagare nkubwire witegure uhamye ibirindiro." Nuko inzovu iremera, ifata umutwe, isigara ihagaze aho ngaho. Bakame irakomeza, iragenda izingura umugozi, iragenda igera hirya aho imbogo yari iri. Irangije irayibwira iti: "Mbogo, bwakeye?" Mbogo irayisubiza iti: "Bwakeye neza, wa kagabo we." Nuko arayibwira, Bakame ibwira mbogo iti: "Nguyu rero umugozi nawuzanye, nje nkukurura hasi. None fata uyu mutwe w'umugozi, nanjye ndagiye mfate ku wundi mutwe. Ningera ku wundi mutwe ndakubwira nti: 'Ngaho', maze ushikame dukururane turebe unesha undi." Nuko imbogo nayo iremera, ifata umutwe w'umugozi, isigara ihagaze aho ngaho. Urukwavu rero rumaze kuzirika umugozi ku nzovu no ku mbogo, rurangije rujya hagati yabyo, rukoma akamo ruti: "Ngaho turabonanye, shika mukurure, utaza kumbeshyera ngo nagutunguye." Nuko urukwavu rumaze kuvuga ibyo, ruritaza, rusanga umugore warwo aho yicaye n'inkangara. Noneho mbogo aho iri itangira gukurubana na nzovu, nayo aho yari iri ku wundi mutwe nayo itangira gukururana. Buri nyamaswa yose ikibwira iti: "Ko ka kantazi ngakurura ntikaze, kariye ibiki noneho? Ariko nikamara kunyegera." Ndakamena umutwe. Nuko birakururana, birakurura ruburagica, ibyuya birazirenga. Inzovu rero imaze kumva inaniwe, icyuya cyayirenze, irabaza iti: "None koko ko ubunini bwaba atari ubugabo, nagira nte ndamutse nsinzwe n'aka kagabo, ko numva ka kabwa kanshegeshe?" Nuko ya mbogo nayo aho iri, ibihembe isigaye ibikuba ku butaka, urufuro rwayirenze, nayo ikibaza iti: "Ndagowe, ka kagabo katekeyemo amabuye." Naho Bakame n'umugore wako biyicariye hakurya, barimo bararyana inzara, bagira bati: "Koko ubunini si bwo bwenge." Nuko agakwavu kabonye byahagira, amaso yenda kubivamo, yabivuye imutwe bigiye kunogoka, gatema umugozi. Uko byagakururanye, inzovu iragenda ikubita igitwe ku ibuye, iraca. Imbogo nayo mu ruhande rwayo igiye kugwa, irahenukwa igwira ibihembe byayo, ibyikomangiramo, birayica. Nuko Bakame na Bakamekazi babibonye, bikoza hejuru, biterura ya nkangara yabyo. Nuko bugenda bwiruka, bugera ku ntumbi za bya bikoko. Birangije buhera ko buratemagura na cya cyuma bwitwaje, buratemagura inyama, burayora, burunda muri ya nkangara. Burangije burikorera, burataha. Nuko Bakame igenda ikubita akavugiriza iti: "Ntureba se ko ubugabo atari ubunini?" Bakamekazi nayo iti: "No gushaka neza bitera ishema." Bugenda buseka mu nzira, bwishimye, buzunguza umurizo. Si njye wahera, hahera umugani wa Bakame.